Nyagasani Yesu nabane na amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe abafarisayo bumvise ko yazibye akanwa k'abasaduseyi barakorana, maze umwe muri bo wari umwigishamategeko amubaza mwinja ati, mwigisha, itegeko riruta ayandi ni irihe? Aramubwira, tuzakunde Nyagasani Imana yawe n'umutima wawe wose n'amagara yawe yose n'ubwenge bwawe bwose. Iryo tegeko riruta ayandi kandi ni ryo rya mbere. Rya kabiri risa na ryo, urajya ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Muri ayo mategeko uko ari abiri habumbiyemo andi yose n'ibyo abahanuzi bavuze. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Urajya ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Uzakunde Nyagasani Imana yawe n'umutima wawe wose n'amagara yawe yose, imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose. Muri ayo mategeko uko ari abiri abumbiyemo andi yose n'ibyo abahanuzi bavuze. Gukunda Imana no gukunda abavandimwe, se birashoboka? Nabwirwa n'iki ko nkunda Imana ku buryo bwuzuye? Nabwirwa n'iki ko nkunda abavandimwe ku kigero gikwiye? Sinshobora gukunda kandi nanjye numva ntakunzwe? Nakwakira urukundo nte kugira ngo nanjye rugeze ku bandi? Mbere yo kuvuga kuri iri tegeko Yesu aduhaye, tubanze dufatanye kuzirikana isomo rya mbere ryavuye mu gitabo cya Ruta. Twumvise byinshi. Twumvise ko nyuma y'ubutegetsi bw'abacamanza, maze iminsi tuzirikana igitabo cy'abacamanza, hateye inzara maze abantu bagasuhuka. Muri abo basuhuke twumvisemo Elimeleki umugabo wa Nawomi asuhukanye n'abahungu be bakajya mu gihugu cya Mowabu. Muri icyo gihugu bakashakira abagore. Twumvise ukuntu igihe cyaje kugera uwo Elimeleki agapfa. Twumvise kandi ukuntu n'abo bahungu bapfuye, maze ba bagore bashakiwe aho ngaho, umwe agafata icyemezo cyo gusubira iwabo, undi agafata icyemezo cyo kugumana na nyirabukwe. Wakumva iyi nkuru tumaze gusoma, biragoye guhita yumva isomo yakuramo. Nyamara iyi nkuru ifite amasomo menshi, ifite inyigisho nyinshi. Dore byibura esheshatu muri zo. Inyigisho ya mbere, isomo rya mbere riduha ni ukubana neza n'abantu bose no kwakira abanyamahanga. Bariya ba Mowabu bakiriye bariya basuhuke, babana nabo, babitaho kugeza ubwo banabashyingiye abakobwa babo. Biragoye ko wakwemera gushyingira umwana wawe umuntu utishimiye. Muri iki gihe abana benshi, basore, inkumi, kimwe mu kigeragezo, imwe mu nzitizi ibabuza gushaka
harimo ababyeyi babajya mu matwi bakabaca intege. Uramenye ntuzashaka uriya, uramenye ntuzashake muri bariya bagome, ntuzashake muri abameze batya. Birababaje abana bikundanira, nta kindi kibazo gihari. Abana bacu tukabaca intege, tukababera inzitizi mu kwinjira mu muhamagaro wo gushinga urugo, twitwaje ibitagira shinge, twitwaje inkomoko, twitwaje amoko, twitwaje uturere, twitwaje ubushobozi, amafaranga dufite cyangwa se abandi badafite. Umunsi twongere twibaze ko duhagaze kuri iyo ngingo. Abanyamahanga baza batugana, abo duhura nabo mu kazi, dore uriya bariya nibo bameze batya, bariya nibo bameze batya, bariya nibo bameze batya. Abadusuhukiraho se bo tubakira dute? Baza batugana kubera inzara, baza batugana kubera ibibazo, kubera uburwayi, tubakira dute? Babakira neza bashimira Imana, batabakira neza nabo barahari bayisaba imbabazi. Isomo rya kabiri twiga ni umubano mwiza w'umukazana na nyirabukwe, umubano mwiza wa nde na nde, kazana na nyirabukwe. Numvise Ruta ukuntu adashaka gusiga nyirabukwe, yamubwiye ati wikomeza kumpatira kugusiga ngo nisubirire iwacu, kuko uzajya nzajyaho, aho uzarara nkararaho. Igihugu cyawe kizaba icyanjye, Imana yawe niyo izaba Imana yanjye. Mabukwe tubanye dute? Mukazana wanjye tubanye dute? Ese simbuze umukazana wanjye amahoro? Ese sinkeka ko ari mukeba? Ese simpoza umuhungu wanjye ku nkeke? Ubwo wagura igitenge umugore wawe nanjye nyambika, ubwo wagize utya nanjye ngira utya? Ese simere nawe umugabo wanjye mubwira nti nyoko arambangamiye, kubera ko yenda yaje ngo tumucumbikire cyangwa se tumufashe kwivuza, iby'ubukecuru bikaba bimwe na rimwe bindemerera nkumva akwiye kuvaho ngaho? Twitekerezeho. Inyigisho ya gatatu, niyo guhinduka. Icyo guhinduka bivuye he? Uyu Ruta yari umuwabukazi, ariko yemeye kwakira ukwemera kwa Isiraheli kubera nyirabukwe. Inyigisho ya kane ni ubudahemuka mu bucuti no mu buvandimwe. Ruta, uyu nguyu na nyirabukwe bagaragaje ubudahemuka bukomeye mu mubano wabo. Inyigisho ya gatanu, kwiringira Imana no kuyikomeraho. Muri iki gihugu cy'amahanga barimo biringiye Imana kandi bayikomeraho. Inyigisho ya gatandatu ni ukwemera no kwinjira mu mugambi w'Imana. Uyu Ruta yinjiye mu mugambi w'Imana ate? Imana yamuteguriraga kuzaba nyirakuruza wa Dawudi, kandi twibuke ko Yezu ari mwene Dawudi. Umva ko mu maraso, nange kuvuga ngo mu maraso ya Yezu, mu gisekuruza cya Yezu, enda mu maraso menya bitabivugitse neza kubera impamvu tuzagarukaho, mu gisekuruza cya Yezu harimo n'uyu Mowabukazi w'umunyamahanga. Ariko iyo Ruta ataza kwinjira mu mugambi w'Imana
ngo wakire agasiganyira buko akagenda ntabwo yari kuza shakana na sekuruza wa Dawudi. Imana rero yemera ko biba izi mpamvu. Iyo mana ibigenza neza, iyo mana igendana natwe, iyo mana itadutererana, niyo tugomba gukunda n'umutima wacu wose n'ubwenge bwacu bwose n'amagara yacu yose. Nyamara biragoye gukunda Imana igihe tutemeye kwakira urukundo rwayo. Tugorwa no gukunda Imana kuko akenshi tutafata akanya ngo tuzirikane ku rukundo rwayo, twakire kwidukunda, twishimire kwidukunda. Uyu munsi dusabe Nyagasani ngabire kwakira urukundo rw'Imana, kwishimira urukundo rw'Imana. Bimwe mu byadufasha kandi kwakira urukundo rw'Imana ndetse no kuyikunda yo ubwayo umutima wacu wose n'amagara yacu yose n'ubuzima bwacu bwose, harimo ingabire y'ukwemera n'ukwizera, harimo kwigirira icyizere, kwishimira ibyo tugirira, gusenga, kwirinda kwibabaza, guharanira kuyesha ikuzo, kubaha umunsi wayo, gukurikiza amategeko yayo. Ntabwo twavuga ko dukunda Imana tudakurikiza amategeko yayo. Muri ayo mategeko kandi harimo n'ibidusaba gukunda abavandimwe bacu. Twakunda abavandimwe bacu dute muri iki gihe? Si twabakunda kandi nabo batwanga? Itegeko rya Nyagasani twahawe ntabwo ari iryo gukundwa. Twahawe itegeko ryo kugira gute? Ryo gukunda. Gukunda ni itegeko, gukundwa ni ingabire y'Imana. Nugira umugisha ugakundwa, ushimira Imana. Ariko kudakundwa cyangwa kutakira urukundo ntibiguha uburenganzira bwo kudakunda. Twakunda abavandimwe bacu dute rero? Tububaha, tubafasha kubaho, tubungabunga ibyabo, tubana nabo mu kuri, tubarinda icyabagirira nabi, tubasabira, tubagaragariza impuhwe, haba kuri roho no ku mubiri. Dusabirane urukundo rushyitse, urukundo rw'Imana n'urwa bagenzi bacu, maze amahoro y'Imana arenze ikitubwenge cyose asendere mu mitima, mu bitekerezo byacu muri Kristo Yesu.